Bona ntakwitaho. Ndibona rwose. Hano simba nakwakije udutentire nasi. Eh nyine nawe urabyumva ukomba kuya. Akose sheri. Karame. Arakabazo kamatsika ashaka kwibariza. Wanyemere. Warambiye ngo ufite akabazo nakahe. Ugize ngo. Akabazo afite nyine, akabazo afite nakinkweto. Ndabona nankweto mba afite zo kurimbana. Ugomba nyine kunyatsa kuko uri sheri. Oya sheri nta kibazo pe, sibyo. Niyo bya bibazo 500 ngiye niteguye kubigusubiza nta na kimwe nsize. Yesu. Nyine sheri, mu buzima bwanjye nabayeho mpangayitse. Mungu yansaba ko dukundana na byanga kaneza yandi mabandi bakankubita. What? Ako mana yanjye, mana hisi nijo. Kuki ibyo bintu byose ntamenyekare kose ko ngo nkwereke kuno ndi Brussels ndi Jack cyane ahantu hose nkubitacwanya gusa akushere humura ntago ibyo byongera kubaho wanjye nzakurinda sibyo Abraham wa kabiri ku isi nako Samson w'intare umva umwe wishe intare siko narwanye n'intare 200 nkazi kubita icyarimwe sheri ihangane sibyo ihangane yeremo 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 kubimo yeremo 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 cyane kagende nkwereke Yeremo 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 Ubita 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 Yego Ubita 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 Andi nyine ndi Yeah, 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 y